ariko umwembe wonona uburozi ku muntu warozwe urafata biriya biti by'imyembe irindwi itandukanye kumoko arindwi ucemushe cyangwa se utogose hanyuma uhereza umurwayi arakira tugiye kubagabo rero abagabo dufite ikibazo gikomeye cyane kandi gituma twitwa abagabo niwumva ngo umuntu bamwita umugabo nuko abari umugabo ahambera b'umugabo ni hiryiriya mu busaswa cyangwa mu buriri iyo ubugabo bwawe bukora n'imbaraga nke umugore nkwibutse ngo nta munsi warimwe azakubaha ubugabo budakora uye ntabwo ushobora kugira agaciro kandi utari umugabo ndabaramukije aho muherereye ku isi yose mu bihugu by'i Burayi Amerika Aziya muri Afrika abantu bose aho muri ku isi yose muvuga ururimi rw'ikinyarwanda abarwumva neza ababasha kugira amahirwe kuba barusemurirwa aho muri hose ndabaramukije Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imbere ya kamera zacu murimo murabona umuntu umupapa haraje abibwire neza yitwa Sheikh Abdul Hussein tumuhaye ikaze imbere yacu ya kamera afite byinshi agiye kubasobanurira byinshi agiye kubabwira wowe rero utarakanda subscribe nagushishikariza gukanda subscribe ikiganiro tugiye gukora utange komenti hasi kugira ngo tumenye ibibazo mwifuza kumenya kubyo mwifuza kumubaza washimishijwe utange share uraba ukoze neza karibu A'udhu billahi samiul alim minash shaitani la'inur rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين رسول الله العالمين المسمى في السماء بأحمد وفي الأراضين بأبا القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لا سيما بقية الله في الأراضين أقر الله بمقدمه الشريف عيون المؤمنين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هشيمك كان يسنجزوي الله سبحانه وتعالى amahoro n'imigisha bisakare ku ntumwa ntagatifu Muhammadi ndetse n'abiwe bejejwe bagatagatifuzwa cyane cyane imamu w'igihe cyacu ariwe Hujjat ibn al-Hasan baqiyatullah fil aradhin ariwe imamu al-Mahdi nkaba ntangiye ikiganiro nsuhuza abareba televiziyo y'isakaza bumenyi ikorera kuri murandasi mbabwira nti mubane n'amahoro y'Imana aho muri hose mu nkengero z'isi urakoze cyane Sheikh Abdul uyu munsi mu isakaza bumenyi yacu waduteguriye iki urakoze cyane munyamakuru uyu munsi nabateguriye ikintu musanzwe muzi musanzwe mubona ariko nkakivuga ku buryo mutatekerezaga ko ariko bimeze cyangwa se ko ariko giteye ibintu byose Imana yaremye
byose bikwereka ko Imana iriho. Maulana Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salamullahi ta'ala alayhi aravuga ngo man arifa nafsahu faqad arifa rabbahu. Umuntu uzimenya azaba amenya uwamuremye, cyangwa uzamenya ibiremwa bigenzi bye azaba amenye uwabiremye. Nababwiye yuko kuri ino televiziyo tuzababwira bimwe mu byo mutari mwumva. Uyu munsi nabateguriye kubabwira ku giti cyitwa umwembe. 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 Igiti cy'umwembe. Umwembe uturya mango. Umwembe. Okay. Nikariyo. Wakwibaza uti umwembe urawutubwira iki ku mwembe tuwuzi? Ni igiti kiryoha gikorwamo ji iryoshye. Ya hari n'abakoramo ibitera peti yo kugira ngo umuntu abone peti yo kurya, ababuza peti bakatakata imyembe mibisi bakavanga n'urusenda bakavanga bikagenda bikabana urusenda n'umwembe mubisi bagashyira mu icupa bikarangira bitera peti. Abenshi nuko baza umwembe, abandi bakagira ngo umwembe ni kiribwa kiribwa n'abana, abandi bagakeka ko umwembe niba mfite umurwayi kwa muganga ngomba kugenda mushyiri umwembe. Abantu baka umwembe bakawufata barya. Ariko uyu munsi ndagira ngo nkubwire ngo burya igiti cy'umwembe ni igiti tubana nacyo kidufitiye akamaro, gishobora no kutwereka ubuhambare bw'Imana, ariko twebwe tukaba tutabizi. Gute rero umwembe ni igiti gifite amoko menshi. Gifite amoko menshi kikagira n'akamaro kanini cyane. Reka noneho turebe igiti cy'umwembe uko gihagaze kuriye. Ntabwo turagera kuri ya yindi ubwayo rwa rubuto bwarwo rwitwa umwembe. Ujya kuguruka avuga uti nimumpe umwembe. Urubuto bwarwo ruriya rubuto rwitwa umwembe ruri rutwikiriwe n'igishishwa. Igishishwa kigakurikirwa n'inyama, icyo twakwitiriya nyama umuntu arya. Ariko kandi nakirya gishishwa kigomba kuribwa, gifite n'akamaro cyane. Noneho tukagera ku kintu cya gatatu ari cyo cyitwa mu Kinyarwanda twita igikoko. Kiriya gikoko gihereho uzamuka ugere ku nyama itwikiriye igikoko, uzamuka ugere ku ruhu rworoshe wa mwembe rworoshe ya nyama n'igikoko. Urasigara ufite urubuto rubumbye rutya ari rwo twita umwembe. Uwo mwembe urera ku cyitwa igiti cy'umwembe. Icyo giti cy'umwembe gifite amashami, gifite imizi, gifite n'uruhu. Ruriya ruri hehe? Ruri nyine ku giti. Ibyo bintu byose bigufitiye akamaro wowe kiremwa muntu. Wowe muntu Imana yakuremeye kiriya giti gifite akamaro kuri wowe. Ariko abantu benshi bazi ngo hari n'uwatekereje ati ah buriya shekhe agiye kutubwira vitamine iboneka mu mwembe. Oya, nago ndi kwigisha ku mirire, ariko nabyo tuzabivugaho. Gusa uyu munsi turashaka kuturebe umwembe. Amababi y'umwembe amaze iki? Waruzi yuko amababi y'umwembe ubwawo ari amababi ubwawo ashobora kukuvura indwara utatekerezaga ko yakuvura. Icya mbere dufite ikibazo cy'abarozi n'uburozi. Abantu nta muntu ushobora guhakana uburozi. Amadini yose yemera ko icyitwa uburozi bubaho.
urakoze cyane baba abayisilamu bemera uburozi baba abadivantiste bemera uburozi n'abarozi babe adeperi babe gatulika babe Jehovah's Witness bose bemera ikitwa uburozi no muntu mu ndimi zose ari iki mu cyarabu babwita siri poison mu cyongereza poison mu gifaransa uburozi sumu mu giswahili uburozi mu kinyarwanda no kuvuga rero ngo uburozi ni ikintu twemeranywaho ngo kirahari ndetse n'abakoresha ikitwa uburozi barahari umwembe rero kagira imana amababi y'umwembe yonona uburozi bwagiye mu muntu gute rero amababi y'umwembe ufashe amababi y'ibiti birindwi ibiti bingahe birindwi namoko arindwi mushobora kuba mutazi abantu bashobora kuba bazi umwembe witwa dodo abaswahili bita embe dodo bakaba bazi na wa mwembe w'umunyarwanda ukunze kuba mutukagira utuzi twinshi mimbere uri muto hari n'iminini gatoya ikisumburaho ariko bakayita abanyarwanda bakayita iminyarwanda ariko burya ibamo ibice byinshi abahanga mu kumenya imyembe bayimenyera ku mababi yayo bakanayimenyera ku buryohe bakayimenyera n'uburyo iteye n'uburyo imeze ni buryo urubuto rubumbyemo urakoze cyane hari n'uwo bita abaswahili bita maskio iyo yose ni amoko y'imyembe hano rero turavuga duti amababi y'ibiti birindwi by'amoko arindwi y'imyembe urabifata ukabifata ukabivanga ukabitogosa ugahereza umuntu warozwe uburozi bukamusohokamo uburozi bukamuvamo iyo tuvuga ibingibi ntago aba abize medicine ya kizungu bayita ya kizungu ariko mu bihe bizaza mu masomo azaza nzabereka ko ibyo mwita iby'abazungu atari iby'abazungu nzabereka ko ubuganga bwose hafi ya bwose 85% y'ubuvuzi mwita bw'abazungu ari ubuvuzi bw'abayisilamu nzabyerekana mpereye ku muntu witiriwe medicine witiriwe ijambo medicine iri mpereye kuri uwo muntu yitwa Avicenna mu cyarabu tukamwita Ibn Sina Ibn Sina niwe witiriwe medicine yari umushehe ukomoka bamwe bamutandukanyaho ko yaba ari ukomoka mu Perse abanyeirani abandi bakamwita ko yaba akomoka mu gihugu cya Azerbaijan aba bamwe bakamwitirira ngo yari umuyisilamu w'igice cy'abasunite abashiya nabo bati yari mu gice cy'abashiya ariko aho ntago ariho turi turareba uwo mugabo wagiriye akamaro isi icyo yakoreye abantu nari ndimo nkubwira nti nzakwereka ko ubu buvuzi bita ubw'abazungu atari ubw'abazungu ahubwo nibo babugizemo umuhate ariko ababutangiye ni abayisilamu nzerekana n'uburyo aba bantu ahubwo baje bakaduhemukira bakatwangisha ibyacu natwe ubuhanga bwari buhari barabudutwara barabutwangisha kandi buhari ukiraho gatoya nakubaza shehe ubwo buvuzi bw'abayisilamu n'abazungu kuki utavuze ngo ni ubw'abirabura bwari ubw'abirabura ntabwo ari ubw'abazungu ukavuga ko bwari ubw'abayisilamu mu bayisilamu abazungu bo ntibarimo urakoze cyane aho ubaje ikibazo cyiza gituma abazadukurikira bazabasha kumva ibyo nshaka kuvuga ndashaka kuvuga nti
iyo uyu munsi wa none dufite kumva umuzungu tukamwumva nk'umunyaburaya ni nabyo kuko ijambo umuzungu naryo ryaturutse mu Giswahili aba bantu b'abakoloni baje ari abantu bazunguruka ibihugu byacu noneho abaswahili batari ko hawa watu wanazungukaje hawa kuzunguka wanazunguka haja ubuzungu mzungu bivuye kuri icyo nyigo ubwo rero aho ngaho ntago ariho turi ahubwo turi ku kintu cyitwa umwembe umwembro none uburozi gute nakubwiye intu muzungu ntago yabyumva yakubwira tireka ibyo barababeshya barababeshya ariko umwembe wonone uburozi ku muntu warozwe urafata biriya biti by'imyembe irindwi itandukanye kumoko arindwi ucemushe cyangwa se utogose hanyuma uhereza umurwayi arakira ibyo byose iyo tuvuze ngo arakira twebwe abisilamu twongeraho ijambo rivuga ngo inshallah if god wish cyangwa se imana nibishaka icyo tucyongeraho ariko none imana yarabiduhaye ngo bitubere iki ntabwo ari umutaka ujya ngo ari umwana urukurya ngo twumve bituryoheye gusa cyangwa abantu ngo banezerwe no gukata mango barye birangire cyangwa bayikamuremo umutobe banywe birangire oya igitu bwacyo cyose nakamaro kuri wowe muntu tugiye kubagabo rero abagabo dufite ikibazo gikomeye cyane kandi gituma twitwa abagabo niwumva ngo umuntu bamwita umugabo nuko aba ari umugabo ahambera b'umugabo ni hiryiriya mu busaswa cyangwa mu buriri aho ni uhantu aba umugabo aho ni uhambere n'igitsina gabo akita ubugabo bisobanura iki bisobanura ngo iyo ubugabo bwawe bukora n'imbaraganye cyangwa iyo budakora ntiwitwa umugabo akwibaza uti se birahurira he nuko umwembe uraguha igisubizo we mugabo ufite ikibazo nk'icyo ukagenda ukahangayika umugabo umugore akagusuzugura umugore nkwibutse ngo nta munsi wa rimwe azakubaha ubugabo budakora uye ntabwo ushobora kugira agaciro kandi utari umugabo uri umugabo se gute